cyubahiro arambwira ngo uri muntu ki mbwira mugenzi wawe ngo ntabwo dusanzwe batwibeshaho mu makaritsiye ni kenshi bakuroga bakakubwira ngo ukwezi runaka ntabwo uzabaho bakwibeshaho ntabwo usanzwe abadasanzwe haleluya igihe cyarageze dayimoni icyubahiro arambwira ngo ntabwo usanzwe nanjye ndavuga yego ntabwo nsanzwe igihe kigeze arambwira ngo ngaho ngwino mwereke icyo wakutabaza ukwe nubwo dukora ibyaha buri wese azataka ukwe hanyuma icyaje kuntera ubwoba nageze hafi mbona umuntu wavuye muri iyi si apfuye twamushyinguye amaze amezi 3 none nanjye babona kunjyanayo mwihagera musanga muri wa muriro uyu muntu yari kuyakoneza hano ku isi yarakoropaga kuna abana bari gusakuza akabahoza yakiraga abashyitsi mbese itorero ryaramushimaga ariko burya yari afite ibanga hanyuma twaragiye tukiyagera ndavuga nuriya si runaka nari nzi none iryo juru bavugaga hanyuma numva dayimoni icyubahiro arambajije ngo kuri kwivugisha byagenze gute ndamubwira nti uriya yari diyakoneze mwiza ku isi ni gute mwamusize muri uyu muriro numva arambwiye ngo hoji tugende akwereka impamvu ari muri uriya muriro arambwira ngo nubwo wabonaga abadiyakoni n'abadiyakoneze ku isi hari abo twabikije amabanga tukiri aho waba udiyakoni cyangwa diyakoneze ukaba ufite imirimo myiza ariko itwikira ibirozi rata uramutse ufite uburozi guhera uyu munsi umenye ko uzajya ikuzimu ariko nakubwiza ukuri ngo ubute cyangwa uburye niba ubona ari ibicu ubute cyangwa uburye aho kugira ngo usarure abantu imana itagutumye twageze impande ziwe mbona wa mumama ahise akebuka akimbona numva arampamagaye ngo mama Diyene nditaba arambwira ngo niki cyaguteye kuza muri iki gihugu ko ubona natwe twacyumiriwemo naramubajije ko wari diyakoni mwiza niki cyaguteye kuza muri uwo muriro hanyuma arambwira ngo nari mfite rujya ibanga hanyuma dayimoni icyubahiro numva aramubwiye ngo mwereke icyakuzanye aho hantu nahise mbona afite akomamadiye dore ibyo nari mfite ndi mu itorero ndavuga ni ibiki arambwira ngo mujyana nari mfite uburozi nk'uko nawe mwene data waba uri muri iri teraniro ukiri uburozi mwarimu bishwe amaso ye pasiteri bishwe amaso ye abadiyakoni bagenzi bawe bishwe amaso yabo garukiraho nakugira inama yo kwanga ibisa n'ibibi byose kandi rata wowe niba uzi ngo uzaroga abashyitsi imana izaguhamba imana izakwica niba udashaka guta ibyo birozi byawe kandi nawe waje rata imana iguha umugisha ko waje ariko nje kukubwira ko ikuzimu hariho ushobora kwanga kwihana ejo iherezo ryawe rikagera kandi waburiwe ugasanga ugiye ikuzimu hanyuma igihe cyarageze barambwira ngo ngwino witegereze noneho muri uwo muro nasanze uwo mudiyakoni masanga n'abandi 3 inzi umwe yari umusinzi hano ku isi undi yari umujura n'undi nabonaga ari umuririmbyi yazize ubusambanyi nyuma yaho mbona dayimoni icyubahiro abwiye umudayimoni witwa Rudakangwido uyu Rudakangwido afite urutoki rurerure cyane
yararurambuye arukubita wa mudiyakoni mu mutwe, numva aravuze ngo nawe uri kwibuka ukiri ku isi ukuntu wajyaga mu itorero ry'abera uri kujya kwishushanya kandi ufite ibanga ryacu, ibyo wabikoreraga iki? None waje kwisasira inyo no kuziyorosa. Nubwo uri hano waba uri umushyitsi, waba usenga aha hantu, ndakubwiza ukuri ngo wowe uzabibazwa kuba urabyumva warangiza ugakomeza ukajya mu byawe. Isi yo hasi iragutegereje mwene data, nakugira inama yo kureka ibyaha, nakugira inama yo kureka izo nzaratsi zawe, nakugira inama yo kwanga kuvuna abana b'abandi. Haleluya. Data nawe wishe runaka waje wakoze kuza ariko intumbi iracyakuriho, Imana ikubabarije. Haleluya. Ko mubabaje. Haleluya. Hano hati mubyeyi wishe mugenzi we ariko wakoze kuza, iyo ntumbi uragenda ikakugendaho, uri kugenda ikagutanga imbere. Ni ukuri kw'Imana guhera none wihane, wihane, guhera none wihane, umunsi wawe waba ari uyu. Wihane iriya ntumbi, iriya ntumbi, iriya ntumbi izakubuza ijuru. Ndakubwiza ukuri ngo nubwo wakarabye ukisiga mukawera ari kukwerekana. Murebe ukuntu tungana hejuru y'iyi mitwe, ndi kuhabona ijisho ry'Imana. Haleluya. Aho wicaye utekereze ngo iri jisho riri kumbona gute n'uburozi bwanjye, iri jisho riri kumbona gute n'ubusambanyi bwanjye. Nawe wakuyemo inda wa mukobwa w'Imana ikubabarire, utekereze ngo iri jisho riri kumbona gute njyewe wikinga sabo ku matako ngahereza umugabo amaraso. Haleluya. Haleluya. Nimuziko windura imbeba nijoro, nimuziko ufite inzaratsi mu kwaha, kaba waje urorere kushira akaboko hejuru, kubera urukubona n'ubwiruca biragwa, ariko niba ntabwo ubifite. Haleluya. Iyo nana muri kuvuga iri kugari kuzimu, ikabura na cya kibazo cyawe, ikabica amaguru n'amaboko. Oya wowe ufite ikibazo cy'uko utabyara, ndakubwiye ngo uwo mudayimoni waguteje kwiheba guhera uyu munsi mubwire ngo arapfa. Imaguteye agahinda, ibyo byose byatumye wigunga, ibyo byose byatumye rero utabyara. Ubwire icyo kigaragaza uyu munsi tuvugana, ugisezerere, ukibwire ngo Goliyati mu ruhande rwanjye urapfa. Nuwumusiga mu maso uzabona umutima we wivanye mu gitereko uje mu biganza byawe. Nurangiza uzajya mu gitsisi cy'intoki ushyire munsi, uwo mugore azabajyane mu gitsisi cy'intoki. Nurangiza saa sita z'ijoro umanuke muri iki gihugu ukora ibyo urakora, nurangiza uzamuke hanyuma ujye kubikuraho. Nugera ku buriri wongere umutima uzisubiza ku mugore wawe. Bivuga ngo mushobora kuba muri babiri mu nzu, umwe agakorana n'ikuzimu undi ntabimenye, kandi babivuga ukamuhakanira kuko muraryama, wakica ukamusanga utazi ibyo yamukoreye. Hanyuma baravuga ati yego. Noneho baravuze ati nugera no ku isi mu nzu uzubaka ugashyiramo ibyumba ushaka, icyo cyumba batazageramo uzagura itaburete ndende,
ugure n'ibase imwe itukura ibase. Bamuhereje igi bamuhereza n'umuti baramubwira ngo uzabishyira muri iyo base. Mbona bamuhaye igitambaro cy'umweru cyera cyane baravuga ngo uzagitwikizaho. Hanyuma baramubwira ngo nujya utegereza iminota 40 nyuma y'iyo minota ujya ujya gupfundura uzajya usanga ibase yuzuyemo amafaranga ushaka. Wa mugabo yagize amakenga arababaza ngo muri iriki harimo iki. Bahise bamubwira ngo rishyire ku meza urebe ikirimo. Yarishyize ku meza igi rirazunguruka cyane, igihe kigeze rirapasuka havuyemo ikiyoka kinini uko cyasosokaga cyagendaga kiri kubyimba, cyari gifite ubuhembe bune mu ruhanga. Amaso y'icyo kiyoka yari ameze nk'ay'abantu ariko akete cyane. Umugabo akibona ni inzoka yahise yishika cyane atabaza ngo njyewe amafaranga yanyu muyareke kuko mujya naje gushikira iyi nzoka ntabwo irimo. Baramubwira ngo iyi ntabwo ari inzoka ahubwo ni umugabo uguha amafaranga. Nawe aravuga ati iwacu ntabwo dutunga inzoka, dushaka kugira amafaranga, niba ndayijyana ntabwo ndatwara ayo mafaranga. Bahita bamubwira ngo ntabwo wemerewe gutwara amafaranga, nta nubwo wemerewe kuva muri iki gihugu ngo ujye ku isi utazabivuga. Igihe cyarageze rero wa mudayimoni witwa Nyirabwibone yahise afata agatambara gatukura akajyana mu ngunguru y'amaraso y'abantu arangije amusiga mu maso maze amuhindura ibitekerezo. Umugabo yitegereje ya nzoka ukuntu ikongera kwishira mu igi ryari ryahindutse igi, mbona aratinyutse ararifashe biremera ashyira mu bwode, afata n'ibintu byose abishyira mu bwode, hanyuma yemererwa gufata y'amafaranga. Nyuma yaho baramubwira ngo utegetswe kwinjira mu itorero ry'abera, hanyuma ugatezamo ubusambanyi, haba ku bagore bagaca inyuma abo bashakanye, abagabo bakabyara hanze, winjire imbere mu matorero ubateze ubuhehesi. Kandi nitugira Imana yo hasi tukabonamo na babiri tuzaba tubonye umunyago mu itorero ry'abera.